uru rugendo rwari rurerure. Ako byari byiza papa. Queen rero mwana wanjye, ubu ngubu urabona ibikoresho turabibonye, amakayi wayabonye, buwate matematikare wayibonye, mbese byose ibyo uzakenera ku ishuri wabibonye. Ubu rero ikintu gisigaye ni ukuguha impanuro nk'umubyeyi. Dore ugiye kwiga mu mwaka wa 4, ugomba kuzitwara neza nk'uko n'ubundi witwaye ugatsinda toronkome. Yego mubyeyi. Ubu ngubu ugiye kuba umuntu ukomeye. Ejo bundi uzaba warangije na barumuna bawe bagushagare twese twishimye mu muryango. Mbega ntegereje uwo munsi papa. Nibyo mwana wanjye, ubu ngubu nta kindi umubyeyi asigaye araga umwana we usibye kumuraga ishuri. Nawe rero ugomba kwiga ukiga neza kandi ukazavamo umuntu ukomeye, bityo tukazakomeza kugira icyubahiro muri aka gace dutuyemo. Yego mubyeyi, ndabikwijeje byose. Ugiye kugenda ugura ibikoresho byanjye byose, hanyuma ejo uzasanga twarangije. Aho rero genda ujye mu rugo ubwire mama wawe bagutegure neza, nanjye reka nsubire mu kazi. Aho mwirirwe neza. Mwirirwe papa. Yego. Ndarwanduri nziza meka mahu giriwe amakuru yanyura mura surukweto rwanjye ko runcikiyeho urandodera kweta racitse katurebe narudoda nta kibazo kugenda urukweto runcikiraho api tungutu akangaka nakadoda uvuye kure nari ndimo ngenda nuko urukweto rwanjye runcikiraho nangeze amahirwe ndakubonye. Reka bari nawe mpita mera aho biroroshye cyane. Aka karoroshye ukadoda n'utuntu tworoshye nako kanya umwanya muto. Ariko se aho mwana we kumbe n'ukiri mubyeyi we wabyanze ariko umuntu arabikora neza nta kibazo. Usungubu aya niyo mahitamo wabonye koko uhitamo kuza kudoda. Nibyo byiza. Umuntu arabikora byose neza nta kibazo. Karambeshya wa mwana. Reka da aka ngaka ni akantu kaba koroshye, utu ni uturimo twacu. Utu ni uturimo twacu, urabona se atari kazima? Ndabona ubizi. Gutya ni sawa. Gutya ntabwo imiza nk'uko yari imeze. Reba n'aha ngaha hose bikorera wa mwana we. Aha ariko kameze neza, urabona ko kano gakomeye urakambara kakajyamo neza. Nubwo gifite akarenge gatoya ariko urandusha. Kabankare rwose uranagaye. Ndabona se atari keza. Akwambaye agakweto keza. Nandi mu ndodo inkweto z'umusaza none nakubanje ariko umusaza warabazi igihazira ndazimwanare. Ahubwo nawe urakoze. Ziko nta inkweto umuntu kuza hano nta mafaranga bafite, umuntu agahiga higa. Bari abakiriya benshi. Nizi zarangiye izindi dore nibwo nari. Tiriko uhimbaza mwami kuhamashigisha yanjye kuko mwirigiye yahunya barashoboka munsi bitunganye uningani rizoganye menye binkwiriye. Bageze bugufi bw'i Yerusalemu bajya i Betifage n'i Betaniya umusozi wa Erayoni. Nuko Yesu amanuka umusozi araza
ageze kubigiza ese amanuka umusozi reka turebe ariko wa mwana we ubu ngubu nari ndimo gusoma kuko Yesu nyereka Yesu ari kumanuka umusozi usakura ngo turye none dore urabimena nese Yesu nyine ari kumanuka umusozi he amanuka umusozi biri muri Bibiliya ariko se bwo umva Ubuse turarya mama nagarura bumene ubuse ntabwo uzi ko ibiryo by'iki gihe bivuna wa mwana we urizakugire he ko ntabwo narinzi ko nyine ndi kubimenya reba ukungana umusore ungana nkawe koko umva urabona ko turarya dore urabimena nawe amanuka umusozi ubu nibyo bitumye umena nese uravuze ngo amanuka umusozi ngira ngo nyine ari mwaho ngaho muri Bibiliya nyine ngo urabimena bene kara kagenda se ukuntu bihenda ibiryo by'iki gihe umusore ungana nawe ariko nzakugire nka wa mwana ariko zeze kuko zeze nzakugire ne ko wana mama mbumenye bwa mbere n'ubwa nyuma birambabaje ejo ninongera kubumena uzavuga ko ndi umusazi sibyo uzisubireho ufite abana bagushuka umaze kunanira zeze oya mama nta muntu wanshuka ngiye ngo mbyemere oya mama nanjye nta muntu wanshuka ngo mbyemere urabona ko abaho duteko zeze tugende mu urabona hari ibiryo biri muri iyi nzu dore amasaha y'inama arageze pe umukanya ngiye kujya mu nama se dosiye ngiye kujyana mu nama sekreteri yayishyize hera dosiye ngiye kujyana mu nama se sekreteri yawe yayijyanye mu rugo cyangwa se ndagera mu nama mvuge ko babishyize hera sekreteri karibu sekreteri none si dore amasaha yo kujya mu nama yarenze ariko hari dosiye nari bujyane ntayibuze we yishyize hehe se ko ubona ahantu hose mba nashakishije aha hose nashatsemo nabibuze sinzi ahantu uba wabishize hehe se homba kanyereka ahantu waba washyize iyo dosiye kugira ngo nanjye nyaruke njye kwitabira inama urabona ko amasaha yarenze cyane nakererewe se wowe bishyize wajya ubishyira hano hafi se wumva nkahita mbibona kandi sekreteri rwose sinzi pe niyi ngiyi urakoze cyane rero ugomba kujya ukomeza ugakora neza kubera ko uramutse ugiye ukora nabi cyane nawe wazagenda nk'uko abandi bagiye nturabona igihe nashakiye iyi dosiye wumva nageze mu nama kare yego ndabyumva ariko ntabitunganyije nuko wenda mwe mwagize akazi kenshi ntimubashe kubibona oya ubutaha ujye ubishyira hafi ku buryo igihe mbikeneye mpita mbibona bitari ibyo rwose uzagenda nk'uko abandi bagiye pe yego nzagerageza kwishyiraho umubona manguki y'amashuri yihore ncitse nterina narayihaze bageze bakomera amazi byihore meze bite iso amakuru meze uvuye hariya ku kigo cy'amashuri tuvuye ku mashuri hepfo bari gusaba ibiki se kugira ngo bandike abantu shano kwiyandikisha amazina n'amanota yawe ni ibyo ngibyo gusa umusize bakiri kwandika baracyandika ugende barakwandika nta kibazo ufite amanota n'iki barakwandika ndabifite reka ngereyo rero ntari bigerayo amahirwe masa aho ubundi boy nta kintu uraho neza nshuti yanjye iya uraba urakomeye komera uragarutse amakuru yawe ko nari narakubuze uragarutse nagarutse nciye hano ndakubonye nari narabuze ahantu wagiye narakuburiye ahandi kera barahanyirukanye kera ariko nahise niyizira hano hamaze igihe ntabwo mbonye umukiriya umwe kuva mu gitondo ariko n'uyu nta kibazo 200 se y'umunsi 200 ayiwe 200 yonyine 200 ubu ndarara neza iri joro ndarya neza ahubwo se ko ataza kuzitwara ase ko yananye se 200 koko izi ni 200 none se ahantu kweli cyahavuye handi rero ndi barahanyirukanye haje mu boss yarandi gasiye yahise ahanyirukana burundu hoya da yahise ahanyirukana nizira hano nubwo hano nta benshi baraba
ariko ntabwo wabura 200 ku munsi. Si ubwo 200 ubwo ngubwo utahanye 200 koko akumarira iki? 200 uryamo ubugari ukaryamo n'agasupu ubundi ibindi ubundi. Ubwo ngubwo witurara neza nkubira ijoro ndahita ndara neza nta kindi kibazo. Bidisi uracyazi kuganira ariko ese ubu buzima bw'aha hantu. Ubuzima bw'aha rero ni hatara ariko nyine Imana hari ukuntu igenda ikagusiga neza ikagutotobeka. 200 akuraza neza ibindi ubundi. Ariko papi ese ubu ngubu uba hehe? Iyo mvuye hano nijoro hari umuntu ncumbikira. Hari ibindi bintu wakora bitari ukudoda inkweto. Hari umuntu wabona nyakira. Umuntu w'umwana nkawe rwose kudoda inkweto. Ahubwo ambwira ko wabyemera se? Nuko nta wanyakira ubundi nabyemera. Wabyemera? Ntabwo abantu se bagira ayo mahirwe shaye nanga ko ari abantu bo bakire wa mubyeyi we. None se waretse nako waje ubwiye ngo se twijyanire mu rugo ntago wabyemera? Iwawe? Ntabi wawe? Yego. Sinabishobora. Mwese hari ibintu byaba bigoye ukava hano ku muhanda. Iyo rwose birambabaza kukubona ahangaha ku muhanda kandi mbona hari ibindi uracyari mutoya rwose. Nuko nta wanyakira ubundi ngewe mbonye ahandi mba nahaba nkajyanza no kwidodera. Umva nyine ibintu ndi kukubwira. Ngiye ndashaka nimba ubyemera ujyane ujye kuba mu rugo tuzareba n'ibindi ariko kudoda inkweto rwose ubiveho.